amahitamo ni abiri gusa: ureka ibyo kurya bikakubera imiti, tabikora utyo imiti ikazakubera ibyo kurya. Bibivuze iki? Ibyo turya nibyo bidukingira, nibyo bitubera imiti. Iyo utabigenje utyo urarwaragurika ndetse ukajya uhora kwa muganga urya ibinini aribyo byakubera amafunguro ya buri munsi. Mu kiganiro cy'uyu munsi ujya kureba ibiribwa 5 udakwiye kubura mu rugo ndetse ukwiye kwifashishwa nka antibiotic zajya bigufasha kuvura indwara nyinshi zitandukanye, cyane cyane z'amavirusi ndetse z'amabacteria. Iki kiganiro cya Jungle Time Show mwagiteguriwe ndetse mugiye kukigezwaho na Adidusi Rwanda nk'ibisanzwe. Turakurakira kubana natwe muri iki kiganiro. Niba uri mushya kandi ushaka ukanda subscribe ndetse no kukazogera kugira ngo uzajye ubana natwe mu biganiro byinshi tugutegurira. Ku biganiro bya Jungle Time Show ni ingenzi kandi nakagaruka urakaza neza. Ni kenshi abantu usanga bapanga imishinga myinshi itandukanye ishobora kubateza imbere bakaba ku rwego rumwe bakajya ku rundi, ariko ni bake usanga batekereza ku mibereho yabo ndetse n'ibyo bakwiye kurya kugira ngo bagire amagara mazima. Tubatinde rero tugiye kuganira ku biribwa ugomba kugira mu rugo kugira ngo bikwere nk'imiti ndetse bifite ubushobozi bwo kuvura indwara nyinshi zitandukanye. Ari mu isi y'ibimera ndetse by'imiti. Ubushakashatsi bwagaragaje ko imiti ya antibiotic ikoreshwa mu kwica udukoko n'amabacteria, ariko ikabigira icyo bita side effect cyangwa se ingaruka zitari nziza ku mubiri mu gihe waba zikoresheje ku gipimo cyo hejuru. Ikiribwa cya mbere ukwiye kugira mu rugo ni ikiribwa cya tungurusumu, uko tubikesha urubuga rwa Healthline Today. Iki kiribwa cya tungurusumu ubushakashatsi bukagaragaza ko gifite ubushobozi bwo kwica microbe nyinshi hafi ya zose zo mu mubiri. Igihamya simusiga: uzafata ibiryo ubiteke ushyizemo tungurusumu uzasanga bizatinda kugaga, bishobora kumara iminsi hagati y'3 ndetse n'iminsi 2 bitaragaga. Mu gihe nubiteka nta tungurusumu ushyizemo bizamara umunsi umwe gusa bibe byatangiye kugaga. Tungurusumu kandi kafite ubushobozi bwo kongera abasirikare ndetse n'ubudahangarwa bw'umubiri w'umuntu, kandi kafite ubushobozi bwo kuvura indwara z'inkorora ndetse n'indwara zo mu mwanya w'ubuhumekero. Tungurusumu kandi ikafite ubushobozi bwo kurinda indwara z'umutima kuko ituma amaraso atembera neza ku buryo bukwiye mu bice bitandukanye by'umubiri umutima, bityo ukabasha gutera neza. Urugero, ushobora kurya tungurusumu, ushobora kuyikatakatamo uduce dutoto ukayivanga n'ibiribwa, ushobora kandi kuyisya ukayitekana n'ibiribwa. Gusa ahikora neza n'igihe waba uyiriye ari mbisi utayihuye n'ubushyuhe, niho ibifite ubushobozi buhagije bwo kwica indwara zitandukanye ndetse n'amamikrobe atandukanye. Tungurusumu rero ikaba ari antibiotic cyangwa se umuti wica utumikrobe uri naturel cyangwa se mwiza wa karemano. Angaha ku mwanya wa kabiri turasanga ubuki rero ni umuti mwiza ukora nka antibiotic cyangwa se wica microbe zitandukanye mu mubiri w'umuntu. Aha ubuki bwiza bwa kinyarwanda cyangwa se ubuki butavangiye, dore ko abenshi bavangira ibindi bintu kugira ngo babutubure cyangwa se bibonere inyungu nyinshi cyangwa se indonke. Ubuki bwiza butazi ikintu kivangiyemo buba bufite ubushobozi bwo kwica microbe zitandukanye mu bice by'umubiri. Mu buki rero hakaba harimo antioxidant cyangwa se ubushobozi bwo kurinda uburibwe, mu kurinda indwara za kanseri, kuvura indwara zo mu mihogo ndetse no mu gifu, kuvura indwara z'umutima zitandukanye. Ubuki rero bwifashishwa ushaka kuburiraho cyangwa se ukabuvanga n'ibindi binyobwa. Urugero ni nkaho aho gusimbuza isukari mu cyayi ushobora gushyira mu buki, aho gusimbuza bureba ku mugati ushobora gushyiraho ubuki, bityo ukaba uriye ubuki kandi unanikingiye indwara nyinshi zitandukanye. Ikinyamakuru Complementary and Alternative Medicine kigaragaza ko ubuki ufite ubushobozi bwo kuvura indwara y'inkorora ku gipimo cyo hejuru ndetse bukaba bunganya n'imiti yewe iyo kwa muganga yo kuba ifite ubushobozi bwo kuvura indwara y'inkorora. Ubuki kandi mu gihe ushaka kurwanya umubyibuho ukabije buzagufasha cyane, ko ushaka kuwuvanga n'ibinyobwa ukirinda ya sukari isanzwe, ko iyo ibi bifite ubushobozi bwo kuba yakongerera ibinure cyangwa se cholesterol. Ikiribwa gikurikiye ni tangawizi cyangwa se ginger. Iki kiribwa kikaba gishobora kuvura indwara nyinshi zo mu mwanya w'ubuhumekero, indwara z'amagufa, imyanya y'ubuhumekero ndetse n'indwara zataka uturemangingo. Tangawizi kandi ikaba ifite ubushobozi bwo kuvura indwara zo mu gifu ndetse no kugabanya ibinure bidakenewe cyangwa se ibinure bibi twita cholesterol mu mubiri w'umuntu. Ikaba kandi ifite ubushobozi bwo kugabanya umuvuduko w'amaraso, ikawushyira ku gipimo cyiza, ko izibura imitsi itwara amaraso mu bice bitandukanye by'umubiri. Tangawizi kandi ikaba irinda indwara zitandukanye z'ubwonko, cyane cyane indwara zo kwibagirwa. Aha rero ushobora gukoresha tangawizi nk'icyayi, ukayisya cyangwa se ukayirapa ukayishyira mu mazi, warangiza ukakinywa. Biba byiza iyo ukoresheje ubuki aho kugira ngo ushyiremo isukari isanzwe. Ikindi kandi
mu gihe utabashe gukora ibyo ushobora kwihekenyera aho ngaho kugira ngo rekipere ari amazi yayo. Ikiribwa cya kane twakwiye kubura iwacu ni igiti cy'umuravumba. Ahangaha biba byiza ko ufata igiti cy'umuravumba ukagitera hafi y'urugo, kuko ubushakashatsi bwagaragaje ko ari umuti ukomeye cyane uvura indwara kandi nyinshi zitandukanye ku mubiri wacu. Urubuga Healthline Today rugaragaza umuravumba nka antibiotic iri naturelle kandi ishobora kuvura indwara nyinshi zitandukanye nk'izo mu myanya y'ubuhumekero, inkorora ndetse no kwica microbe nyinshi zo mu maraso. Mbya gukoresha imiti iri naturelle kubera ko ziri antibiotic zo kwa muganga zishobora gutera ibindi bibazo cyangwa se side effects zitandukanye nko kuba wakwangirika umwijima ndetse n'impyiko. Ku mwanya wa gatanu turahasanga ikimera aricyo inturusu ya maiden. Inturusu rero ikaba ari umuti mwiza wo kuvura indwara nyinshi zitandukanye cyane cyane iyo mu myanya y'ubuhumekero iba yatewe n'utuvirus twinshi dutandukanye. Murabizi neza ko no mu buvuzi bwa gakondo inturusu yifashishwa mu kuka umuntu ufite ikibazo cy'imyanya y'umuhumekero ndetse no muri za sauna zitandukanye. Umwotsi w'inturusu ugakoreshwa mu kugira ngo wice microbe nyinshi zitandukanye. Hagari wagize ikibazo cyo kugira amazuru hafunganye n'amasinezite, ushobora gufata inturusu ukayishyira mu mazi, yamara gutanga umwuka ukunama hejuru y'ayo mazi kwitwikira kayiswime, bityo mu maso ndetse no mu mazuru hawe hagafunguka. Inturusu ya maiden kandi ushobora kuyivanga n'indi miti ukabitekana ukawunywa, ukabasha kukuvura indwara nyinshi z'amabacteria atandukanye. Muri iki kiganiro cy'umunsi twibanze kuri byo biribwa bitanu, gusa si byo gusa, hari n'ibindi, imibirizi, imyenya ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye. Hari ibindi nawe uzishobora kubidusangiza muri comment, ukabisangiza abakunzi bacu kugira ngo turushe gukoresha imiti ya antibiotic karemano, aho gukoresha iriya yo kwa muganga, kugira ngo twitabire gukoresha imiti ya antibiotic karemano kubera ko iriya yo kwa muganga itera side effect mbi cyane ku buzima bwacu, hakaba habamo kwangirika kw'ibihaha ndetse no kwangirika kw'impyiko. Uyabanye natwe muri iki kiganiro turagushimira cyane. Niba uri mushya rero ukangurirwa gukanda subscribe ndetse ukore kukazogera kugira ngo ujye ubona notification mu gihe twatunyujeho ikiganiro, uko ibiganiro bya Jungle Time Show mutegurirwa, ibiganiro bya Jungle Time Show mutegurirwa na Adults Rwanda byo nakagaruka. Ciao ciao.